Reka nizere ko mumeze neza mwese nshuti bakunzi ba Bwiza TV muri gahunda zitandukanye murimo turabasuje kandi tubahaye ikaze. Uyu munsi turi ku itariki ya 19 turi mu kwezi kwa munani mwaka turimo ni 2024. Nitwa Shadrack mbahaye ikaze. Inkuru ikomeje kugarukwaho kuri uyu munsi akaba ari indahiro z'abaminisitiri bashya bari muri guverinoma y'u Rwanda, akaba ari indahiro zabo zakiriwe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri uyu wa 19. Akaba ari guverinoma uyu mukuru w'igihugu afatanyije na minisitiri w'intebe bashyizeho mu rwego rwo kugira ngo babafashe kuvugeza ku Banyarwanda ibyo babemereye. Bimwihariko iyi guverinoma ikaba ari guverinoma yiganjemo amasura yahoze muri guverinoma yaricuye igihe, abantu batatu gusa akaba ari bo bagaragaye abashya muri ino guverinoma igiye gutangira inshingano zayo. Guverinoma nshya yashyizweho rero irimo abaminisitiri 21, ikabamo abanyamabanga ba leta 9 ndetse ikabamo n'umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB. Aba bose rero akaba aribo bagejeje ku mukuru w'igihugu indahiro zabo kuri uyu wa 19. Ijambo ry'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyuma yo kwakira indahiro z'aba bayobozi bashya, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yongeye kubibutsa yuko nta na rimwe yigeze asaba aba bayobozi ibidashoboka, havuga ko ibyo abasaba ari ibintu bishoboka. Kandi gisabwa mvuga ntabwo nakumva ko abantu ntabwo twakora ibitangaza, ntabwo turi ibitangaza, ntabwo twakora ibidashoboka. Ibyo mvuga ibyo dusaba ni ibishoboka, ntabwo mbaza umuntu ari wese gukora ibidashoboka. Bidashoboka ntibishoboka, cyangwa ibidashobotse ubu ubishakira uburyo ukabikoresha ukabikora ejo cyangwa ejo bundi, ugashakisha uburyo budahari igihe wabonye ugakora ibyo wagomba gukora. Ibi mvuga na rimwe mvuga ibintu bidashoboka, ntabwo nakumva ko abayobozi bazakora ibitangaza, ntabwo ari byo. Nta gukora ibitangaza dukoresha ibishoboka ku bantu, ariko iryo funga ry'ibintu ntihagire ikintu kibi, nta mpamvu ibintu bigahagarara. Ni iki na niba ikibazo cya politiki y'ibikorwa ari policies ziba zihari inyinshi, umurongo ukurikizwa ubuhari, ariko niba utanahari, niba muri uwo murongo hari ikibuzemo, nacyo tugomba kugishyiraho. Umukuru w'igihugu kandi yongeye gukomoza ku bijyanye no gusenga, avuga ko akenshi no gusenga bakora bamwe baba ari ukugondoza Imana, kuko byinshi mu byo bayisaba Imana yamaze kubibaha. Ndetse mbisubiyemo kenshi, reka n'ubu mbisubiremo. Turasenga igitondo wenda tubyutse cyangwa nimugoroba tugiye kuruhuka tugiye kuryama, mu masengesho cyangwa se niba utanasenga wenda mwabyibuka, ariko utabyibutse wakwibuka n'ikindi. Icya mbere, iyo Mana usenga ndetse akenshi murayigondoza kuko muyisaba ibyo yabahaye mufite ahubwo mudakoresha, ibyo nabyita kugondoza. Muragondoza, muraruhanya. Umuntu yaba yaraguhaye ibyo ukeneye, ibyo ukoresha, ibyangombwa, ugasubira inyuma ukajya kongera kubisaba gute? Cyangwa niba ari ugushima, we washimira ibyo wabonye, ibyo ufite buri munsi, utabikoresha ubushimira iby'iki? Wabushimira iby'iki? Icyo bitwibutsa rero ni ukwisuzuma,
no gukoresha ibiri muri twe dufite kugira ngo wuzuze izi nshingano mumaze kurahirira. Yongeye kugaruka kandi ku bijyanye no gukorana kw'aba bagize inzego z'ubuyobozi, avuga ko akenshi kuba ibintu binanirana cyangwa se ibintu bigakoreka nabi bituruka ku kuba abantu badakoranye. Ati hari ibintu bitunanira kandi atari ngombwa. Ati ntabwo igihugu cyatera imbere kubera umuntu umwe ukora neza. Ati inzego zigomba gukorana nibwo inzego z'igihugu zuzuzanya igihugu kigatera imbere. Umukuru w'igihugu kandi yakomoje kuri kimwe mu bisubizo bamwe mu bayobozi bakunda gutanga iyo babajije ku bijyanye n'inshingano zabo. Avuga ko ngo akenshi bavuga ngo nagize ngo nko gushaka kubyikuraho, bavuga yuko ibitakozwe batekerezaga ko hari ubundi buryo byakabaye byakozwemo. Avuga ko ibyo ngibyo atari byo ndetse ko bidakwiye. Ariko icyo kintu gihora kigaruka ukabaza kanaka yageze gute. Ati nagize ngo ugize ngo ikinyarwanda nagize ngo bivuze iki? Noneho byagera mu mikorere wagize ngo iki kugira ngo niki? Wakoze ikintu cyangwa ntiwagikoze? Period. Nibyo kugira ngo niki? Nkuvuga ngo nagize ngo undi yabikoze. Kuki wagize ngo undi yabikoze? Kuki atari we wabikoze cyangwa kuki atari we wamwibukije? Tutamubajije. Kuki mutuzuzanyije? Kubera iki? Ibindi. Ugasanga ibyangombwa byose birahari. Ariko bikabura ubikoresha kugira ngo bigere ku ntego twavuze dushaka kugeraho. Cyagomba gutwara icyumweru ugategereza ku kwezi gushira. Ntabwo utegereje ikintu mu bikoresho wagomba gukoresha. Wagiye mu bindi gusa warangaye. Ejo ndetse bakubaza ati tugiye kubikora, tugiye mu gitondo turabikora. Ntabwo ari cyo mbaza. Mu gitondo wenda urabikora. Ariko icyo mbaza, ukwezi gushize kose kwari wari utegereje iki? Kandi ibyo ugiye gukoresha nta gishya cyashakwaga, nta gishya cyabonetse, wari ubifite. Ujya gutegereza ukwezi, ugomba kubikora mu cyumweru, kubera iki? Muri rusange rero, mbere y'uko nshyiraho ijambo ryose umukuru w'igihugu yagejeje kuri aba bayobozi ndetse no ku banyarwanda bose muri rusange, reka mbanze babwire ko iyi guverinoma nshya yarahiye ndetse ikinjira mu nshingano guhera kuri wa 19. Nkuko nababwiye igizwe n'abaminisitiri 21, hakabamo abanyamabanga ba leta 9 ndetse n'umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere akaba ari RGB. Abaminisitiri bashya bari muri no guverinoma ugereranyije n'iyabanje harimo minisitiri wa siporo, hakabamo minisitiri w'ubucuruzi n'inganda ndetse na minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo. Umwe mu bashya bari muri no guverinoma ni Christine Nkurikiyinka, yagizwe minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo. Uyu akaba yaravutse muri 65, avukira mu mujyi wa Kigali, akaba ari naho yakuriye, akaba ari naho yize amashuri. Gusa mu mwaka w'1985 yize mu Budage, aho yize ibijyanye n'imicungire y'ubucuruzi. Uyu kandi katubwire yuko ashobora kuvuga indimi zigera kuri enye adategwa, akaba arimo Igifaransa, Icyongereza, Ikidage n'Ikinyarwanda. Yakoze muri ambasade y'u Rwanda mu Budage kuva mu mwaka w'1991 kugeza muri 2005, aza kugaruka mu Rwanda aho yakoze muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Ariko muri 2009 kugeza muri 2015, Nkurikiyinka Christine yabaye ambasaderi w'u Rwanda mu Budage, aho yanarebereraga inyungu z'u Rwanda mu gihugu cya Polonye ndetse na Romania na Liechtenstein ndetse na Repubulika ya Czech na Slovakia ndetse no muri Ukraine. Akaba yanahagarariye u Rwanda mu Budage hagati ya 2011 kugeza 2013. Mu kwezi kwa 9 kwa 2015 ariko Nkurikiyinka yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Suwede, aho yarahagarariye u Rwanda mu bihugu birimo Norvège, Denmark, Finland ndetse
na Iceland. Muri 2022 bwo yabaye umuyobozi mukuru w'ikigo cy'u Rwanda Cooperative Initiative, kikaba kifasha mu gusobanura ibisubizo u Rwanda rwishatsemo mu rugendo rw'iterambere. Uretse uyu Christine Nkurikinka kandi reka tunababwire yuko muri no guverinoma nshya hajemo uwitwa Prudence Sebashyizi. Uyu akaba yari umuyobozi mu banyamahanga bashinzwe isoko rusange rya Afurika. Uyu yize ubukungu n'amasomo y'iterambere muri kaminuza y'u Rwanda ndetse afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'ingamba z'iterambere mpuzamahanga. Akaba iyo impamyabumenyi yarayikuye muri kaminuza y'i Seoul muri Korea y'Epfo. Uru nguyu rero akaba mu mirimo yakoze kuva muri 2012 kugeza muri 2014 yari umuhuza w'ikorwa ihuriro ry'imiryango itegamiye kuri leta yo muri Afurika y'Iburasirazuba. Ni mu gihe kuva muri 2017 kugeza muri 2012 yari umunyamabanga nshingwa bikorwa wa komite ishinzwe ukwihuza kw'akarere mu biro by'umukuru w'igihugu, by'umwihariko akaba yarafashaga umujyanama w'umukuru w'igihugu mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga. Kuva muri 2005 kugeza muri 2007 bwo yari umushakashatsi wungirije mu mushinga wakoreraga muri Minisiteri y'imari n'inganda. Kuri ubu nyine akaba ari nayo minisiteri yahawe kuyobora, ariko ni Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda. Undi wabaye mushya muri no guverinoma ni Nyirishema Richard. Uyu nguyu akaba asanzwe azwi muri siporo nyarwanda kuko yari umwe mu bagize komite nyobozi y'ishyirahamwe ry'umukino wa basket. Nyirishema Richard yari amaze imyaka 12 ari vice perezida w'iri shyirahamwe rya basket mu Rwanda Ferwaba. Akaba yarashinzwe amarushanwa n'ikipe y'igihugu. Uyu mugabo kandi yabaye umukinnyi wa basket aho yamenyekanye cyane muri United Generation Basketball. Kuva muri 2021 yari umuyobozi ushinzwe ibikorwa byo gusakaza amazi mu mushinga wa USAID witwa Isoko y'ubuzima Water for People. Yakoze kandi nk'umujyanama mu muryango mpuzamahanga witwa Davis Works International hagati mu kwezi kwa 11 kwa 2020 kugeza mu kwezi kwa 6 kwa 2021. Akaba mu bindi yakoze akaba yaranakoze mu muryango mpuzamahanga witwa SNV. Akaba kandi yaranabaye umukinnyi wa basket nk'uko twababwiye kuva mu mwaka w'1996 kugeza muri 2005. Akaba yarakiniraga ya kipe ya Generation Z isigaye yitwa UGB kuri ubu ngubu. Reka kandi tunababwire ko abandi ba minisitiri muri rusange harimo Minisitiri Judith Uwizeye ni minisitiri muri Perezidansi ya Repubulika, hakabamo Ines Mpambara ni minisitiri muri Primature, harimo Yusuf Murangwa ni minisitiri w'imari n'igenamigambi, Ambasaderi Olivier Nduhungirehe ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane, Dr. Emmanuel Ugira Shebuza ni minisitiri w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta, harimo Juvenal Marizamunda ni minisitiri w'ingabo, Madamu Konsore Uwimana ni minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango, Dr. Vincent Biruta ni minisitiri w'umutekano mu gihugu, Bwana Jean Claude Musabyimana ni minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, Dr. Jimmy Gasore ni minisitiri w'ibikorwa remezo, Paula Ingabire ni minisitiri w'ikoranabuhanga na innovation, Bwana Gaspar Twagirayezu ni minisitiri w'uburezi, mu gihe Dr. Jean Damascene Bizimana ari minisitiri w'umwe w'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu, ni mu gihe Dr. Ildefonse Musafiri ari minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi, naho Dr. Sabin Sanzimana ni minisitiri w'ubuzima, Ambasaderi Christine Nkurikinka ni minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo nk'uko nayo babwiye ruguru, Prudence Sebashyizi nawe ni minisitiri w'ubuhinzi w'ubucuruzi n'inganda sorry nawe nayo babwiye ruguru, Dr. Valentin Uwamariya ni minisitiri w'ibidukikije, Major General Retired Darubert Murasira ni minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi, Richard Nyirishema ni minisitiri wa siporo uyu nawe namubwiye haruguru, naho Dr. Jeanne Paul Budara utuma twishima yongeye kuba minisitiri w'urubyiruko n'ubuhanzi. Abanyamabanga ba leta nabo barahiye kuri uyu wa 19 barimo General Retired James Kabarebe n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe ubutwererane bw'akarere, harimo Richard Tusabe n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ushinzwe imari ya leta, Mutesirinda Rusagara n'umunyamabanga wa leta ushinzwe ishoramari muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi, Eric Rwigamba n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, Marisolange Kayisire n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, Claudette Irere n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi, Dr. Ivan Butera n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima, Olivier Kabera umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, naho Sandrine Umutoni akaba umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Ubuhanzi.
umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB nawe warahiye kuri uyu wa 19 ni Dr. Doris Uwicyeza Picard. Muri rusange abo nibo bagize guverinoma nshya y'u Rwanda igomba gufasha umukuru w'igihugu gusohoza inshingano yemereye abaturage cyangwa se abanyarwanda bose, ariko kandi ubwo ntabwo tugomba kwibagirwa Dr. Edward Ngirente akaba ari we ministri w'intebe. Ibyo rero ubwo abo nibo bagize guverinoma y'u Rwanda. Banyacyubahiro inzego nkuru z'igihugu cyacu, muri hano abaminisitiri bamaze kurahira imbere yacu n'abandi bayobozi bose bari hano, ari abakorera muri iyi nteko. Nagira ngo mvuge ko nishimye kuba twongeye kugira undi mwanya nk'uyu twakira abayobozi ku rundi rwego runoneho rujyanye n'inteko y'abaminisitiri bakorera kuri urwo rwego igihugu cyacu mu buryo butandukanye. Nagira ngo ndi bugire icyo navuga kandi najyaho inama ku bayobozi ari abasanzwe bari basanzwe muri cabinet basubiyemo n'abashya bayigiyemo, ngira ngo nibutse ikintu kimwe gusa ku ntangiriro, ariko hari ibindi ndi bwibutse. Gukorera ku rwego nkuru ni inshingano rufite urwego rw'abaminisitiri ndetse n'izindi nzego, rimwe na rimwe biba byabaye abatagarutse mu kabineti ntabwo ari ukwirukanwa, iyo ari ukwirukanwa nabyo birakora kwara umuntu yirukana baba bakoze amakosa bigatuma birukanwa. Iyo nabyita guhindurirwa imirimo abatagarutse mu kabineti ubwo bahinduriwe imirimo ntabwo ari ukwirukanwa, igihe cyabo nikigera iyo mirimo izagaragara. Ariko nagira ngo nshingire aho mbagira inama kugira ngo muri iyi manda nshya tugiyemo cyangwa abashya bagiye muri kabineti cyangwa n'abayobozi bahandi bo mu zindi nzego, iteka iyi mpinduka nk'iyi ibaye uvuga ngo manda imwe tugiye mu yindi, narabivuze ubushizeho buhoro muri iyi nteko, nanone twakira abadepite ntabwo ari just switch off switch on business as usual, ntabwo ari byo.
nicyo ko mbyumva kuba ngo hari ibyo twakoze ubushize byagenze neza hari bitaragenze neza byose tubishyira hamwe ukabisuzuma ukavuga ngo noneho ubu tugiye gukora iki dute ku buryo twarushaho gukora neza nicyo bivuze biramutse atari icyo bivuze kuri mwe numva hari ikibazo nibyo wakoze neza ubushize birashaka ngo ugaruke wongereho ukora neza kurusha bitarakozwe neza no kubikosora tugakomeza inama ishingiyeho rero nabagira ni iyihe no kwisuzuma wowe ubwawe udategereje ibyo uzumva mu mbuga mpuzaruhame cyangwa ahandi ibyo bakuvuga bakunenga cyangwa ibyo bakuvuga bagushima ni byiza kubyumva ariko ni na byiza kubisuzumira mu kwisuzuma wowe ubwawe utagumye guturuka ahandi wari uza kukubwira ngo ariko turabona umeze utya cyangwa turabona umeze utya ibyo bizaza bizaba cyangwa abantu bazakuvuga gusuka bisoma mu nyandiko bakuvuga uko bakavuga umuntu bakavuga na kabineti yose cyangwa urundi rwego rurimo abayobozi jya ugira wa mwanya wowe ubwawe wibwiza ukuri ukisuzuma kandi wakwisuzuma uri wenyine nta bidaturutse hanze ukibeshya ubwo hari ikibazo kikurimo nyine ushoboye kwicara ukibeshya ubwo ngo hari ikibazo kikurimo ukwiye gusuzuma nacyo ndetse mbisubiyemo kenshi reka n'ubu mbisubiremo turasenga mu gitondo wenda tubyutse cyangwa nimugoroba tugiye kuruhuka tugiye kuryama mu masengesho cyangwa se niba utanasenga wenda mwabyibuka ariko utabyibutse wakwibuka n'ikindi icya mbere iyo mana usenga ndetse akenshi murayigondoza kuko muyisaba ibyo yabahaye mufite ahubwo mudakoresha ibyo nabyita kugondoza muragondoza muraruhanya umuntu yaba yaraguhaye ibyo ukeneye ibyo ukoresha ibyangombwa ugasubira inyuma ukajya kongera kubisaba gute cyangwa niba ari ugushima we washimira ibyo wabonye ibyo ufite buri munsi utabikoresha ubushimira ibyiki wabushimira ibyiki icyo bitwibutsa rero ni ukwisuzuma ni ugukoresha ibiri muri twe dufite kugira ngo wuzuze izi nshingano mumaze kurahirira hamwe kandi ni inshingano zo gukorera u Rwanda abaturarwanda abanyarwanda ndetse nawe urimo usibye ko navuga ko udakwiye kwiheraho
yukorera abandi abanyarwanda nubwo urimo ntabwo ari we wiheraho ariko nta nubwo ukwiye kwiyibagirwa mvuga ni ugukora gusa mvuga ngo urakorera abandi utabonamo ko ibyo bakorera nawe ubifitemo inyungu ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo yajya gukoresha ibyo yajya guheraho ukorera abo ushinzwe ngo urabanza ukabigira ibyawe ntabwo ari byo mvuga rero kuri ziriya mbuga navugaga mujye muzikurikirana mu bisome mwumve ibyo abantu babavuga cyangwa batuvuga twese baratuvuga bamwe mu bavuga ukibafasha nuko icy'ubuzima bwabo babufitiye icyo gukoresha ubwo buzima bahisemo kera ntabwo cyahindurwa n'ibyo abantu bakuvuga ahubwo wakoresha ibyo bakuvuga noneho ukisuzuma ukareba koko niba ukiri muri ya nzira y'ibyo uhagarariye mu buzima bwawe ushaka kugeraho cyangwa se ushaka kugezaho abandi aribo muri izi nzego muba muyoboye naho usomye ibintu bakuvuga ndetse bakagutuka ugakangarana ukabebera akazi kakunaniye buriya akazi kakunaniye hangana n'ibyo ikirimo kitari cyo ugikosore wihereyeho cyangwa se ikiri cyo bakuvuga iyo wibwira ntiwibeshye umenye icyo ari cyo ukagikosora ikitari cyo niba bakubeshyera gishyira iruhande ukomeze inzira yawe y'inshingano ufite ubihe umwanya ariko ntibiguteshe umwanya rero ibihe bishize byo twakoranye imirimo itandukanye hari byinshi byiza byagezweho nta gushidikanya ariko iyo ibintu ukora ibintu byiza niba igihugu kigera ku bintu byiza niba abayobozi bakorera igihugu bagera ku bintu byiza ntabwo ari igihe cyo kwirara ntabwo ari igihe cyo gutwarwa n'ibyishimo ngo uheraho ndetse haba ikibazo cy'uko ibyo abantu bashimaga bishobora gusubira inyuma kuko ntabwo wari ukibihanze amaso ntabwo wari ukibikurikirana we wishimye urangije ugera mu bindi ntabwo ni ukubaka ndetse tukibaza ngo nubwo twageze kuri byinshi ariko ntitunashobora kuba twarageze kuri byinshi kurushaho njye mbibwira abo dukorana muri cabinet muri rusange igihugu kikaba cyageze kuri byinshi umuvuduko w'ubukungu ukaba ndetse uri mu ya mbere utari no mu karere ahubwo ku isi
umbira 8 ku ijana 9 ku ijana ni byiza birashimishije koko ariko se abantu basuzuma ubundi icyo tugejeje ku 8 ku ijana abandi batabona cyo ku 9 ku ijana abandi batabona niki yimaze kukimenya nta bugarukiraho uravuga ngo ariko ahubwo sinagera no ku 10 kuki ntahagera ko nageze kuri ibi bidasanzwe abantu bavuga ko nasuzumye uko nakoze ibyangejeje aha kuki wahera ku 8 cyangwa 9 ntushaka 10 kuki utashaka 10 niko u Rwanda rukwiriye kuba rukora nakwirara hari ibintu bibananira cyangwa bitunanira nishyiremo bitari ngombwa ari ibintu byoroshye kandi ari ibintu tuzi bifite akamaro icya mbere muri iyi mirimo dukorera igihugu twese ntabwo igihugu cyatera imbere gishingiye ku muntu umwe gusa ntibibaho umwe wakoze neza cyane witanze kuri buri byose ntibihagije umwe ubumwe ntaho yatugeza cyangwa ntaho yatugeza hashimishije kuko ntawe ukora wenyine ntawe ubaho wenyine ariko inzego zigomba gukorana ariko iyo mvuze inzego ndavuga abantu bo ntibagomba gukorana inzego zigomba gukorana niko igihugu inzego zacyo zuzuzanya zigateza igihugu imbere ntabwo wabica iruhande na busa ariko icyo kintu gihora kigaruka ukabaza kanaka byagenze gute ati nagize ngo ugize ngo ikinyarwanda nagize ngo bivuze iki noneho byagera mu mikorere wagize ngo iki kugira ngo ni iki wakoze ikintu cyangwa ntiwagikoze period nibyo kugira ngo ni iki nkuvuga ngo nagize ngo undi yabikoze kuki wagize ngo undi yabikoze kuki atari we wabikoze cyangwa kuki atari we wamwibukije tutamubajije kuki mutuzuzanyije kubera iki ibindi ugasanga ibyangombwa byose birahari ariko bikabura ubikoresha kugira ngo bigere ku ntego twavuze dushaka kugeraho cyagomba gutwara icyumweru ugategereza ku kwezi gushira ntabwo utegereje ikintu mu bikoresho wagomba gukoresha wagiye mu bindi gusa warangaye ejo ndetse bakubaza ati tugiye kubikora tujye mu gitondo turabikora ntabwo ari icyo mbaza mu gitondo wenda urabikora ariko icyo mbaza ukwezi gushize kose kwari wari utegereje iki kandi ibyo ugiye gukoresha nta gishya cyashakwaga nta gishya cyabonetse wari ubifite ujya gutegereza ukwezi ugomba kubikora mu cyumweru kubera iki kandi gisabwa mvuga ntabwo nakumva ko abantu ntabwo twakora ibitangaza ntabwo turi ibitangaza ntabwo twakora ibidashoboka ibyo mvuga ibyo dusaba ni ibishoboka ntabwo mbaza umuntu uwo ari wese gukora ibidashoboka ntibishoboka cyangwa ibidashobotse ubu
ubishakira uburyo ukabikoresha ukabikora ejo cyangwa ejo bundi ugashakisha uburyo budahari yabonye ugakora ibyo agomba gukora ibi mvuga nta na rimwe mvuga ibintu bidashoboka nakumva ko abayobozi bazakora ibitangaza ntabwo ari byo nta gukora ibitangaza dukoresha ibishoboka ku bantu ariko iryo funga ry'ibintu ntihagire ikintu kibi nta mpamvu ibintu bibahagarara ni iki niba ikibazo cya politiki y'ibikorwa ari policies ziba zihari inyinshi umurongo ukurikizwa ubuhari ariko niba utanahari niba muri uwo murongo hari ikibuzemo nacyo tugomba kugishyiraho ariko iyo hari umurongo kuki tutawukurikiza ngo dukore ibyo tugomba gukora duhera mu biki tuburira mu biki reka mbivugira aha ngaha mbibwira ubundi nawe kubihererana muri kabineti nkaba ari mwe mbwira gusa ndabivuga hari n'inteko hari n'abahagarariye ibihugu byabo hano hari na ngo babyumve kuko nabo muri bo hari abatubwira batari tubatezeho ibi kandi twabahaye ibyangombwa ariko ntabwo tubona ariko twirirwa turira amikoro igihugu kikaduha amafaranga cyangwa izindi nzego duhuriyeho z'amahanga zikaduha amikoro ukazajya kumva nyuma y'amezi atandatu nyuma y'umwaka umuntu arakubwira ati ariko twabahaye ibi kandi mwatubwira gukora ibyo mushaka byaheze ko nta kibona tuvamo ndetse twashaka kubongera n'andi mikoro urumva ukuntu ibyo ni u Rwanda koko rwakora rutyo koko rwakora dutyo turashaka amikoro turayabonye dufite umurongo dufite gukenera ibyo tugomba gukora ariko ntibikorwe n'ayo mafaranga ntakoreshwa ariko ejo tukazarira ngo twabuze amikoro bose murumva mukurikiye ariko kubareba hano mwice ko muri abantu muri bakuru bihagije muri bato mufite bipfira he ni hehe tuzabavuze he twakora iki tuba twari mu yihe kanisa kujya kubahanaguraho hari ba bandi bakora ibitangaza icyo nacyo nagishyira mu byaha kugira ngo baguhaneguriho ibyaha must do something about it ntabwo twahera aha ngaha ntibishoboka ubundi mbivuze muri rusange byasa nk'ibitumvikana ariko ubu ndavuga ibintu ufite ibyangombwa byose ufite amakipe mukorana nayo akwiye kuba anazi n'ibyo akwiye kubakora ariko hagira ibikorwa ibi mvuga ntabwo ari impuha n'ibyo twirirwamo ibyo twirirwamo ariko hari n'ubundi buryo rero
nahoze mvuga abahindurirwa imirimo abirukanwa abagaruka mu mirimo runaka ariko burya hari n'ikindi mwaba intwari muri mwe abagore n'abagabo hakagera rimwe uvuga ati bagiye kugushyira ku murimo kandi utarabizi uyu murimo sinkushaka cyangwa sinkushoboye nimundeke jyewe nigere mu bindi ubu uri intwari cyangwa se wabigiyemo wabyemeye waje warahiye nk'uko nibigera hagati ukabona ntubishaka baragukoresha ibyo udashaka gukora cyangwa ibyo utumva cyangwa warabyumvaga ariko ugeze aho uhindura umutwe wawe urahinduka uravuga utari kubabizi ibintu njye sinkibishaka gukorera igihugu cyangwa gukora nabwo mu kinyarwanda ibyo babyita kuba umugabo ariko njye mu kinyarwanda gishya cyangwa aho tugeze n'abagore bakwiye kuba bavugwamo niyo mpamvu uvuga waba umugore waba umugabo utaba intwari ukaza ngo uvuge uti ukaba umugabo ntabwo nshaka guhindura imiterere y'abantu ariko ndakoresha ikinyarwanda kuba umugabo ni uguhagarara ku ijambo ni uguhagarara ku myemerere wavuze uti ntabwo mbishoboye sinkibishaka cyangwa ndarushye cyangwa nayo none icyo gihe ariko wajya mu kintu kigakwama kigahagarara ugakomeza kubera iki mugomba rero kugira ubushake bwo gukora bwo kugera ku bintu bivuba tukaba twakwihutisha ibishoboka bishoboka n'ibidashoboka ntibivange ngo byose bihagarareho kugira igikorwa ntabwo ari byo kwihutisha ibintu utabyangije kandi birashoboka niko bikwiye kuba bigenda cyangwa se umuntu akaba yagira uruhande ndetse bimuturutseho abantu baguhaye icyizere niba utumva utagikeneye cyangwa udashoboye ibijyana nacyo urabivuga muri ibyo byose rero ariko munamenye no kwireberera kwireberera ni ukuvuga mu buzima mukwiye kugira ubuzima bwiza nabwo mubwibeshyaho se ubuzima bwiza kurya neza gukora exercises kunywa resi kwifata neza bikaba wowe bikaba umuryango wawe bikaba iyo bigenze neza rwose n'igihugu nuko kimera kigendekera neza niba ibyo guhora tuvuga ariko kukitagize utya kuki byagenze gutya nabyo byagabanuka kuko dushobora kuba dusunika ikitagenda kubera kandi mukabihisha mubivuge ariko kubanza kugororoka bihera mu mutwe abanza ukabitekereza bikakujya mu mutwe ko bifite akamaro hanyuma no muri za nama mujyamo bimwe ahantu bitinda ntavuze ni henshi ariko ashoboye kuvuga bike gusa inama muhoramo nayo ibe icyo zikemura
munsi niyo nshaka abantu bakambwira ngo ari mu nama nashaka undi bari mu nama nkaba ndetse mu gitondo nakongera ku mugoroba ngo bari mu nama iyindi ni ya yindi yakomeje mukora ryari mukora ibyo mugira mu nama mubikora ryari reka nongere mbahe mbagira inama nanone niba wumva ko inama ari ngombwa banza ubitekereze niba ari ngombwa niba usanze ari ngombwa wishyire mu mutwe ko ibintu ubikurikiranye utya kandi iyo nama iri butware niba ari iminota 30 ubigene uti ntabwo iri burenze ari wowe ubibwira cyangwa uti ntirenze isaha kandi ntwayemo n'iki ndashakamo iki abaje mu nama bose ndabavanamo ibitekerezo byabo cyangwa iki biduhe gufata umwanzuro birangire naho inama mukora mugahera mu gitondo ubwo ibya mbere bishirira muri porotokoro birabanza niba yatangiraga saa tatu uwagombaga kuyobora saa tatu agatelefoni abantu bose ariko bahageze ati kanaka ntaraza kanaka ntaraza ugategereza kandi uwo utaraza nawe yari ari mu yindi nk'iyo nayo ikora ityo hanyuma bose bahagera rero hakabanza kubaho ibindi bintu asanseri yabatwaraga bakabanza bakayifunga ntihagire umuntu unyuramo kubera ko itegereje bose ntaraza noneho n'aba bandi bakererewe bakabura uko bazamuka bakabanza bagategereza bose bafunze senseri ntabwo itwara bose itwara abantu itwara abantu bose bayikeneye bayijyamo ntabwo yifunga ngo itegereze umuntu umwe ntabwo ariya bose senseri niyo kwihutisha abantu hanyuma bahagera mu nama hakabanza indi mihango abantu bose bagahaguruka bakabanza sinzi ibikurikiraho ariko iyo mico itashira iva he ituruka he ahantu hose ugasanga handitse VVIP VVIP ni iki habayeho none muzashakira izina ry'abihutisha ibintu aba ari bo twandika naho abihutisha ibintu tubagire asenseri yabo asenseri yabo batwara cyangwa aho banyura aho bajya kugira ngo naho ibindi ni akoze ibintu ababikorera za burifukesi ababikorera za handibagisi bya bintu navugaga byo kwita ku mibiri yanyu byabafasha byanagushoboza kwikorera burifukesi yawe cyangwa handibagisi yawe abantu ntibakwikorere ibyawe no kugira ba advisors ba assistants ariko mudakoresha kundi ukwiye kuba ufite assistant ukwiye kuba ufite advisor ukugira inama muganira ariko ntuzamushyirireho kubera ko ari convenient for many reasons kumushyiriraho ko akunganira mu kazi mu bitekerezo no mu bikorwa reka ibindi mbibagenere turi hamwe twenyine
kambagirira akabanga ubindi tuzabijyamo twiherereye ariko ibyangombwa nashaka kuvuga ngira ngo niba muri abumva mwabyumvise kandi hari byinshi dushobora kugeraho ibintu bimwe byoroshye tubikoze uko biteye ntitubikomeze ntitubiremereze natwe ubwacu turimo mbifurije imirimo myiza rero mwese ariko nifuriza n'igihugu cyacu aya mahirwe ahera kuri ibyo muzakigezaho murakoze Shuti bakunzi babwiza TV mwakoze kubana natwe muri inkuru reka twizeye ko mugiye gukora subscribe like shares ndetse na commentaire muzitange mukomeze kandi mudufashe mu gusharinga kugira bigere rero kubandi nitwa Shadrack Niyonsenga Imani barindi bye